ejo bunda so ngiye kumva numva kandi ndabaha namakuru gega mwumve mese yashize nahamagaye n'umukuru w'ingabo arambwira ati hari ba ofisiye nafunze kubera ko bari bari mu bintu bitasobanutse namubwira nti ni ibiki namubaza ni ibiki arambwira ati ndetse umwe muri bo yari yaratumwe hanze ku kazi ati nagiye kumva numva ngo ari hano yarabeshye aza mu bintu biraho ati naho ati hari ibintu biri muri aka karere yajemo izi ni ibiki ati ngo hari ibintu byazamutse by'amoko amoko moko byasubiriye kandi abahutu abatutsi bya bindi byarimbuye u Rwanda icyo cyamuzanye atoya ati noneho bifite indi ntera tamaze iyo ntera noneho ni iyihe nibwo ambwiye ngo hari abantu hari ukundi babyita mu kinyarwanda ubwoko ubundi ni rusange bivuze ibintu byinshi ambwira ati hari abantu ati ngo bitwa bakono bashaka kwimika umwami wabo dadadada ati wo ambwira nze okay ibyo bikiraho ibyo ndabyumva bashaka kwimika abami abakono n'uwo musirikare niwe byamuzanye abandi bo hari ubwo wabyihengagiza ukavuga tuzambikurikirana hanyuma ariko urambwira ngo uwo musirikare uwo mukoroneri yaje muri ibyo ati rimwe ntiwageze neza kumufunga kubafunga yari yafunze bari nka babiri cyangwa batatu ntiwageze neza kubafunga ariko mukurikirane mumenye ikibazo icyo ari cyo mumbwire kirenzeho ni kuko iyo ibintu bimeze bityo haba hari ibindi birenze biri inyuma nicyo kintu cyahereye ko kiza kandi koko twaje gusanga ibintu bindi byinshi birenze n'ibyo ubwo ndaza kubigeraho nabyo barakurikirana ngiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara nabwo ariko bamubwiye ko wafunze umusirikare abasivili bo bari babirimo byagenze gute ubwo arambwira ati ni nkumbwira ati abasivili jye simba ashinzwe ndamubwira ntoki nibyo ndabigufasha noneho ibyo bindekere genda abashinzwe bose so mpamagara za minisiteri bishinzwe baza mu nkurikirana ibi bintu mumenye ni iki atangira arambwira n'akanaka yari ariyo n'akanaka yari ariyo n'akanaka nande akambwira bamwe bavuye i Kigali bavuye muri kapitali nta nubwo ari abahano abandi ni abacuruzi abandi ni aba ndavuga se ibi ibintu uko bati ndetse na Gatabazi Gatabazi wahoze ari gavana Gatabazi saba umukono nuko nubwo nawe naramuhamagaye Gatabazi iki yasize ibintu yasa naba pe nawe buri umukono uri igisambo gusa ugomba kuba utazi n'icyo uri cyo so abo bambwiye bose ngezeho ndabahamagazaga
ndabicaza nasanze n'abantu benshi arabo muri RPF mbwira mpamagara SG Secretary General w'umuryango RPF nabwo nishakira aba bantu bose ndashaka kuvugana nabo baraza ndababaza mwebwe aha ni mwumbwire mwagiye mu biki of course urumva nta n'ufite igisobanuro bajyaho bavuga ubusaba ubwo nagatabazi nyine yaricaye aho nawe nawe namuhamagaye muri abo bose n'abandi na vice mayor ni vice mayor muri aka karere wamusanze nawe yararaho ndabaza mayor vice mayor ni ibiki wagiyemo atangira arambwira ngo nagize ngo barabyemeye ngo barambwiye ngo babitangiye uruhushya ntibande akananirwa kubisubiza nubaze se ubundi wowe uri vice mayor wagiye kukubwira ngo babitangiye uruhushya ninde ni mayor ni governor ninde agacece kati niko bambwiye gusa ahubwo bari bakwiye kuba bagusaba uruhushyaga kuko nagize ngo bavuze ngo uri vice mayor wari ukwiye kuba waratanze uruhushya cyangwa wararwimanye uri umuyobozi naho urambwira ngo barakubwiye ngo babitangiye uruhushya ngo nawe ujyayo vice mayor wagiye mu bintu utazi kubera ko byatangiye uruhushya kandi uri umuyobozi aho ndumva ntangira kumva ko hari ikibazo kigomba kuba kitoroshye ariko aho ngaho ndababaza noneho igihe bitaragerana kure ndashaka ko mumfasha tukumvikana ubu koko mwarironze nk'ubwoko muragenda murahura mujya gushyiraho umuyobozi wanyu sinzi n'ibindi mwagombaga gushyiraho cyangwa iki ntereka reka mbabaza akantu kamwe u Rwanda ko rufite bene ayo moko menshi ubu nibujya gucya undi nawe agahamagara ubundi bwoko bwe undi nawe agahamagara ubwoko bwe n'undi ubwo ariko niko hagendamo abapolisi abasirikare nka kwa kundi umwe bafashe ba vice mayor ubwo ni ukuvuga ngo buri umwe arajya mu bwoko bwe sibyo hanyuma murasigarana ikihe gihugu murasigarana iki none se abantu barasaze ndiko ubu pe babandi mwebwe muvuga ko muvuga ari kumvikana mwavuze iki noneho ko ntacyumva ijambo mwavuze ni iri ubu twese uko twicaye twigabanye mu moko yacu hanyuma tugende dutyo ariko tubaho muri uru Rwanda none se urumva wabikora rwa Rwanda nta kibazo nabazaga urwo Rwanda rukazagera aho rugera na busa muri ya majyambere navugaga nicyo natangiriye mbazaga ya myaka 40 50 60 ugasanga u Rwanda Afurika iracyari aho yari iri cya gihe abandi baragiye erega icyabishubije inyuma ni iki ngiki ubu ikintu cyo kwironda mu moko cyaje gite mu buryo bw'amajyambere mu buryo bw'ubumwe bw'abanyarwanda gifite uwuhe mwanya ni mukinsobanurire
Hagira ukinsobanurira ariko munansobanurire na cya kibazo nabajije uko twicaye aha twese buri wese nashaka kwireba mu bwoko bwe arasanga bufite reka tuvuge hano turasanga hari amoko icumi twigabanye mu moko icumi uko twicaye nituvaha nabo dusanga hanze nabo tubagabanye gutyo ikibazo nabajije u Rwanda rurasigara ari u Rwanda buri cyo musubiza igikurikiraho murakizi nimara kugabana icumi umwe yatwaye undi yatwaye undi yatwaye igikurikira muracyumva muraza kurwana murabirwanira muga kuko kandi muraza kurwanira naba n'urwanira muri byinshi umwe agira ibyo atwara n'undi akagira ibyo atwara ariko muraza kurwanira mu busa mutwara ubusa hasigara ubusa ariko ubusa mvuga nuko namwe muba mutakiriho nimwe ba mbere muza kuba casualties nimwe nkomere za mbere so nimumbwire rero bayobozi mwicaye hano mwicara muri ibyo bintu mukabiganira mukabiherekeza mukabivuga mumbwire twageze aha dute mwageze aha mute abantu bagera aha bate nicyo nshaka ko musobanurira